Yitwaje akantu gato, mise nkumva ngo gatatu. DJ Khaled. Mbese Sema uriya neza. mugabo mbona uri ku mbuga nkoranyambaga, uramubona ute, wiyita ngo ni G-Taff n'andi mazina utamenya? Uwo nguwo ni abantu bikina, ntabwo babe baturana na twebwe. Desire. Hey. Kubera ko twebwe dukora ibintu bigaragara. Wowe bakwita nde? Twe batwita ngo mutubonye mwarira, mutwumvishe mwaseka. Dufite amafana ku isi, murika sakomeza tumurika wajita, tuzakurasa, ntabwo tuzaguhereza, tuzakumenya wowe uri nk'iki wigize nk'isi kandi twebwe tumurika. Ufite n'inyinya, ariko iyo nyinya yawe nawe ujye uyivugaho. Ya King James kuva kera cyane, ntabwo dukina n'inzererezi zinywa ibyayi ziwuhobererera, ahubwo zirimo zirashya, ahubwo kugira ngo zibone hit. Ahubwo wowe uzaze tugukubita amazi akonje, ubanza wumva uburyo bameze neza, utazazana ibintu by'imikino, wowe ukinisha ibintu bitazwi. Wiwi kwikwi shwishwi kuku kiki.